Reka twongere tubasuhuze muri iki gitondo. Ubuntu n'amahoro biva ku Uwiteka, kandi atangira ku buntu bibane namwe muri iki gitondo. Tugize umugisha, tugize umunezero wo kubana namwe muri iki gitondo, turira hamwe dusangira ibyo kurya Yesu Kristo yaduteguriye muri iki gitondo. Reka tubahe ikaze nk'uko bisanzwe, n'ibyigisho n'ubundi turimo. Ejo twe twabonye icyigisho gikomeye cyane, icyigisho twabonyemo ibintu bikomeye cyatubwiraga imigenzo n'ibitambo. Twabonye uburyo amabwiriza yatangwaga kugira ngo batambe igitambo, ariko ibyo bitambo nta kindi cyera kirabura cyashushanyaga uretse amaraso ya Yesu Kristo yari kuzatuvira kugeza ubwo n'ubundi aje akabikora gutyo. Ubu ngubu tukaba twarababuriye ibicumuro byacu kuri twese. Reka rero tubararikire n'ubundi ino ngingo y'uyu munsi, aho tugiye kurebera hamwe icyitegererezo cy'ikiruhuko. Ikaze, reka mbanzeme ikaze Danieli. Uramutse neza, isashimwe amahoro. Radusengera, kudusenga Imana uwera, Imana ikomeye, ikiranuka, idatungurwa n'ibihe, imenya iherezo mu itangiriro, izina ryawe icyubahiro. Tugushimiye ko turamukije n'uyu munsi, ukaba uduhaye nk'Imana ikomeye, aho ubuzima bwacu dushobora kugira ibyo duhinduraho, dushobora guhindura amateka mabi yaturanze uyu munsi, tukagira amahirwe nka Dismasi, ugiye guha agaciro amahirwe. Tugiye kwiga ijambo ryawe, turaritse Mwuka Wera ngo aze abane natwe, turaritse Mwuka Wera ngo aze abane n'abantu turi kumwe badukurikiye, aho icyigisho cyari kugera aha ku isi yose. Reka ubushake bwacu, ubushobozi, ubwenge bwacu byose bicishwe bugufi, ahubwo ibyawe bijye hejuru, abe byo biyoboreze gahunda. Amahoro, ubuntu, umutuzo biva mu kwakira Yesu nk'igitambo gikiza ibyaha no gukurira mu buntu bwe, reka bibane na buri wese mu izina rya Yesu. Amen. Icyitegererezo cy'ibitambo. Yego. Nanjye nabasuhuje. Icyitegererezo cy'ibitambo. No, icyitegererezo cyo cy'ikiruhuko. Cy'ikiruhuko. Ejo twarebye imigenzo y'ibitambo, imigenzo y'ibitambo, uyu munsi tugiye kureba icyitegererezo cy'ikiruhuko cyangwa mo kimwe. Icyitegererezo cyangwa umugenzo w'ikiruhuko. Umugenzo w'ikiruhuko. Niba ari nabonye mu ndimi z'amahanga bavuze ngo ni example y'ikiruhuko. Ni ukuvuga ngo nabwo ni icyigisho cy'ikiruhuko. Reka tugende, ngo ejo naravuze cyane niko mwambwiye. Reka tugende, reka twinjire mu ngingo y'uyu munsi, ntabwo umunsi tuvuga cyane. Uretse ingero twamaze kubona, iki gitekerezo cy'ibicucu n'ibimenyetso gishobora gukoreshwa no ku gitekerezo cya Bibiliya cy'ikiruhuko, kugira ngo tubone ibi tujye mu isezerano rishya mu gitabo cy'Abaheburayo. Reka dusome mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 4:1 tugeze 11. Isezerano rishya ryo kwinjira mu buruhukiro bwe rivuga iki? Ni mu buhe buryo imibereho y'Abisirayeli mu gihe cyo kuva mu Misiri no kuzerera mu butayu itwongerera ubumenyi mu gitekerezo cyo kwinjira mu buruhukiro bw'Imana. Reka tumvire isomo tujye mu kiruhuko. Turasoma Abaheburayo 4:1. Yego. Umwe turavuga ngo uburuhukiro Imana yageneye abayizera. Dusome. Nuko rero ubwo isezerano ryo kwinjira mu ruhukiro bwayo rikiriho dutinye, kugira ngo ahari hatagira uwo muri mwe wasa nk'aho atabishyikira. Ubwo isezerano ryo kwinjira mu buruhukiro bwayo rikiriho, abantu bakwiye gukora iki? Abantu bakwiye gutinya. Batinye, dutinye. Ubwo isezerano ryo kwinjira mu buruhukiro bw'Imana bivuze ngo burahari uburuhukiro, dukwiye kubusobanukirwa. Noneho abantu batinye, batinye ikirero ahantu nashaka kugira ngo twumve neza. Dusome. Dutinye kugira ngo ahari hatagira uwo muri mwe wasa nk'aho atashyikira. Ya, aho nashaka kumva. Ibintu, iby'uburuhukiro, ubwo buruhukiro uzaba kwinjiramo, buri wese uyu wese urimo dukurikiye arabusobanukiwe. Jambi, hati
dutinye niba ubwo buruhukiro bugihari bo bivuze ngo hari igihe tuzabuhari ariko n'uyu bwo umunsi bugihari nihabeho gutinya ngo hatagira umuntu uba watabyumva ibintu atarishikira hatagira umuntu uba atumva iby'uburuhukiro cyangwa akabyumva nabi yego murongo wa kabiri yego nuko natwe twabwiwe ubutumwa twabwiwe ubutumwa bwiza nk'ababandi nyamara ijambo bumvise niryabagiriye umumaro kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera ngo gatatu naho twebwe ubwo twizeye twinjira muri ubwo buruhukiro ubwo yavuze iti narahiriye narahiranye umujinya wanjye ni ntibazinjira mu ruhukiro bwanjye aribwo imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema isi murongo wa kane kuko hariho aho yavuze iby'umunsi wa karindwi iti imana yaruhutse imirimo yayo ku munsi wa karindwi kandi nanone ngo nibazinjira mu ruhukiro bwanjye murongo wa gatandatu nuko rero ubwo bisigariye bamwe kubwinjiramo ba bandi ba kera bumvise ubutumwa bwiza bakaba barabujijwe kwinjiramo no kutumvira imana yongera gutoranya umunsi ariwo uyu munsi ivugira mu kanwa ka Dawidi nubwo hashize igihe kirekire cyane n'amagambo yamaze kuvugwa haruguru ngo uyu munsi niwumva ijwi ryayo niwinangira umutima iyo Yosuwa abaruhura imana niyajyaga kuvuga hanyuma y'uwundi munsi murongo wa cyenda nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'imana cumi na rimwe kuko uwinjiye mu buruhukiro bwayo nawe abaruhutse imirimo ye nk'uko imana yaruhutse iyayo nuko tugira umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro kugira ngo hatagira umuntu ugwa ukurikije icyitegererezo cy'aba bandi cyo kutumvira hano hantu reka twumvire isomo bavandimwe nishaka aba ariryo riba iry'uyu munsi hano twatangiye duhabwa atansiyo twatangiye duhabwa ikintu gisa nk'icyabanje kuba icyitegererezo turimo kwibutswa igihe Uwiteka yavanaga ubwoko bwa Isirayeli muri Egiputa kugira ngo baruhure ubwo kuba bari bamaze gutaka yuko bananiwe barushye kubera uburyo batwarwagamo Uwiteka abaha Mose ngo abaruhure abavane mu batabwo muri Egiputa noneho ikintu cyatangaje bamaze kugera mu butayu nta muntu kibabwira kumva amatafari bo barasenga ngo kuki tutaguye muri Egiputa iyo abariho tukiri uyu munsi wadukuriye iki musenga atagiye umuntu ashyikira ibyo yishyikiruhuko noneho mu gihe Mose namaze kugenda haje uwo bita Yosuwa nawe arabayobora ariko nawe birangira atabaruhuye kuko byaje kurangira nyuma y'imyaka mikeya basubira mu bunyegeya i Babuloni ngo iyo Mose aza kuba iyo Yosuwa baruhura ntihagira gutegeka ubundi buruhukiro ubundi iyi si yamaze kwangirwa n'icyaha uburuhukiro ntitugumve neza uburuhukiro ni uburuhukiro abana b'Imana bazaruhuka uburuhukiro bw'Imana bazaruhuka bavuye ku rugamba rw'iyi si igihe icyaha kizaba kirangiye bazajya mu ijuru ngo isi yezwe bazaba muri Yerusalemu nshya isi imyango itunganywe noneho habe maso umuntu wese ugira ngo hatabaho kutakira ibi bintu kutabyumva neza kutabyumva reka mbabwire iyo tuvuga ibi bintu tubivuga mu magambo nk'ay'abantu mu buryo bworoheje no mu buswa bwinshi ariko uburuhukiro bukwiye gusobanuka uburuhukiro ntabwo ari isabato turimo uyu munsi isabato ni ikiruhuko ni icyitegererezo kibizaba cy'ikiruhuko twagenewe mu ijuru kuko mu minsi irindwi itandatu ni iminsi yo gukora imirimo yose iyo dukora rero tuba dukora ni nayo Imana yaremyemo ariko iyi minsi ishushanya intambara tuhura nazo za buri munsi tuzaruhukira mu ijuru reka ndwenda tubyumve neza isanganyamatsiko yo kwihangana no gukiranuka ni ingirakamaro cyane hano nubwo ivuga ibyerekeye isabato y'umunsi wa karindwi intego y'ingenzi y'aya masomo n'icyavuzwe mbere soma umubare w'gatatu karindwi cumi kugera cumi n'icyenda mu by'ukuri irirarika ku bwoko bw'imana ngo bihanganire mu kwizera ni ukuvuga gukomeza kubera uwiteka ukomeza kubera uwiteka n'ubutumwa bwiza indahemuka hano nabibabwira nemeye kubasobanurira ntabwo tuba tuvugana n'iby'isabato ahubwo tuba tubwira ngo
abasokuruza bacu kwihangana byabananiye byarabananiye barangiye ikintu basezeraniwe cyo kwinjira hera cyane cyo kwinjira mu buturo mu buruhukiro nibakibona none uyu munsi ngo turasabwa kwihangana mu kwizera tukaba indahemuka ku butumwa bwiza twabwirijwe ngo nabo bari barabwirijwe nkatwega bari barabwirijwe nkamabwire Mose yarabwirizaga mwuka wera akabwiriza nkuko natwe ubu ngo turimo kubwiriza ariko birangira ntacyo bimaze twitondere abantu bimwe batwumva bamwe bakabona yuko turi mu bintu bya entertainment byo kuryoshya reka mbabwire mwashutimo hari amagambo ari mu gitabo cya Mose gice cya 11 ngo hazabaho inzara n'inyota aya magambo nkunda kuyavuga umuntu wese ntaye kujya ikona ijambo ry'Imana uri kwinjira mu rusengero rikavugwa utajyeyo ku matelefone ku maradiyo banakubwira ijambo ry'Imana hari hari ikintu byakubwira ubu butumwa ugenda wumva buri munsi hari ikintu byibura byakubwira nigitaka ntacyo kubwira hagiye kubigihe ijambo ry'Imana rihagarara ne abavuze ngo haracyari umwe wo kwinjira mu ruhukiro nubwo ngo mirwa zarangira nabivuze aha turimo dukorera muri studio nta muntu hazi nta muntu uzana studio yubatse ariko igihe imbaraga z'Imana zazirangiye ahantu hazahigwa ati badanyiri bariga bavugije muri Imana kasengera ahari haba harasigaye amagambo aduhumuriza ngo baze basengere ngo bumve igisubizo ngo byaratinze byaratinze iby'Imana ukwiye kubyumva uyu munsi niba utabyumva ukwiye kujya ku mavuga asenga kwiga ijambo ry'Imana no gusenga bisobanuye ijambo ry'Imana mubwirizwa wabonetse aya masomo yibutsa umusomyi kwita ku masomo yakuye ku buyobozi bw'Imana mu bihe byashize atajenjetse kugira ngo hatagira umuntu ugwa akurikije ikitegererezo cy'abandi cyo kutumvira ubyiteho aya ni amahirwe Isirayeli yumvise ubutumwa bwiza iryo somo rirakomeza ariko iryo jambo ntacyo ryabamariye ubutumwa bwiza bwaratambutse aho kugira ngo kwizera kwabo gukomerere mu kwiringira no kumvira bahisemo kwigomeka bityo ntibagira uburuhukiro Imana yari yabashakiye Abaheburayo 4 havuga iby'isano ya bugufi hagati yo kwizera n'uburuhukiro dushobora kwinjira mu buruhukiro bwayo gusa igihe twizeye kandi twiringiye uwasezeranye uburuhukiro kandi bushobora gusohoza iri sezerano kandi ubwo nta gushidikanya ni Yesu Kristo amen ubundi umuntu yakiriye Yesu mu kwizera abaruhutse noneho abari mu kandi amwizeye noneho Kristo Yesu ntateka bazacika ejo nabuze mbabwira amagambo nejo bundi kuwa mbere Sunday nabuze mbabwira amagambo ngo byari bikwiye ko umuntu batizwa mu mazi abanza kubona uburuhukiro muri Yesu byari bikwiye ko umuntu ujya kwinjira mu rusengero abanza kuba afite uburuhukiro muri Yesu byari bikwiye ko umuntu ujya ngaho mukuru w'itorero aba umudiyakoni aba umuririmbyi aba afite uburuhukiro muri Yesu aba afite uburuhukiro muri Yesu uzi abantu birirwe biciye mu isabato nta kiruhuko bagira bananiwe uzabaririmbyi bategeye ikiruhuko indushyi zarushye ariko yaratangaje muri Matayo 11:28 ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ibitere baruhu kandi kubuntu mwemere kunyigiraho ni ikigisho twarabyibushize mwemere umutwaro mbakorera ntabwo uremere mwandi mwangamo ngo kunkora bimeze birashimishije ongera usome Abaheburayo 4:3 wonyine ingorane nyamukuru aba bantu bagize ni iyihe ni irihe somo twebwe dushobora gukura muri ibi twe abumvise ubutumwa bwiza twabwirijwe kandi nabo babwirijwe naho twebwe ubwo twizeye twinjira muri ubwo buruhukiro ubwo yavuze iti narahiranye narahiranye umujinya naho twebwe twizeye kwinjira muri ubwo buruhuki rekeraho ngaho umuryango w'abakristo ba kera wemeye ibyanditswe byabanje ibyo twita isezerano rya kera kandi bizeraga ko Kristo ari umwana w'intama w'Imana igitambo cy'ibyaha byabo kandi kubwo kwizera icyo gitambo bari kubona agakiza muri Yesu n'uburuhukiro tubona muri we ijambo ry'Imana bari barifite ariko ikintu babuze ni ukwizera iyo bizeye bari kubona uburuhukiro ni mu buhe buryo gusobanukirwa icyo gukizwa n'amaraso ya Yesu bisobanuye bishobora kudufasha kwinjira mu ruhukiro tubonera muri Yesu tumaze kumenya ko twakijwe n'ubuntu bitavuye ku mirimo reka nongere mvuge ibi ngibi sosa
imirimo wakoze it's fine yego ariko niba utari wiyunga n'Imana n'amategeko yayo bimwe mitambo cy'Karuvali ubuzi ko nta hantu mu bwami bwo mwijuru bakoze ubuzi ko uri umuntu utari wabaho mwijuru niza amagambo mu gitabo cy'intambara ikomeye ndumva nta kizanye kukije kivuga urubanza ngwizina ry'umuntu ryandiko mu gitabo cy'ubugingo ngumuntu izina rye rye mutaho cy'ubugingo ngo ni umuntu umaze kugira uhare mu murimo w'Imana hano yongeye kuvuga gusobanura mu murimo w'Imana nirindi kosa ryabaye mu gihe cyacyane uyu munsi riba umuntu yemeye utanga icyacumi yumva ko avuye mu murimo w'Imana ubu namara kubwiriza nkavuga ngo nende gukora mu murimo w'Imana nende mo nigisha wamara gufasha umuntu babaye mu murimo w'Imana nende gukora mu murimo w'Imana umurimo w'Imana si ukubwiriza umurimo w'Imana si ugutanga amaturo umurimo w'Imana si ukuririmba muri korali umurimo w'Imana si ugufasha abababaye umurimo w'Imana n'ukwizera oya tu oya tumyaru Yesu Kristo nicyo Yesu yabwiye abigishwa baramwe ngo none umurimo w'Imana uhe tukore aga ngo umurimo w'Imana n'ukwizera Yesu yatumye kwizera n'ibyabaye kuri Christmas ibyo Christmas muza kubikunda Christmas ari kumusaraba muye murabyibuka Christmas ari kumusaraba ari kumwe na Yesu kumusaraba ugiyeyo ntabwo yavaga ajya apfuye ariko we kwizera kwe kurazamuka yumva ko nyuma ye uyu muntu twahoranye nyuma yo gupfa ngo mwami ngo mwami bwa uzanyibu yizera ko uyu ari umwami wasezeranywe nubwo agiye gupfa arongera akazuka yizera ubutumwa bwiza dore muri mayo Imana ngo uyu no kwizera we yatu oya yatumye ibyo ikintu gikomeye mpamvu ibi ngibi ni ukugira ngo mvanize abantu ku murima bazi ko umurimo w'Imana ari yabyanye nabanjije mu bakorinda cyo nta tugomba bakora nta tavuze ngo nubwo natanga umurwanyo gatwirwa bivuze ngo amafaranga natanze yarangiye igihe nta cyangiye ariko nta rukundo urukundo rero Imana urukundo amen mwandi magambo kuvuga ngo urukundo dusabwa ni ukwakira Yesu we rukundo rwitangiye abanyabyaha kandi akaduha ikiruhuko ngarasenga dusenge dusenge Data wa twese uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaje uri Imana ikomeye tugushimiye Yesu Kristo waduhaye kubuntu kugira ngo aturuhure Uwiteka yataza kuba ariwe ubu ngubu tuba turushye ariko dushimiye igitambo Yesu Kristo yadukoreye kubuntu Uwiteka tuje turi abanyabyaha turakwinyuze ngo tubabe cumi byacu uturinde kuba nk'ababandi ahubwo uduhe kwizera uwo watumye Data mwiza kuko niwe wenyine ushobora kuturuhura Data mwiza Uwiteka reka nsengere abantu bose bari bakurikiye ino jambo Uwiteka uhe kwizera Yesu Kristo abakera babuze kwizera ariko turinginze ngo no munsi kwekura kwizera kugira ngo tuzabone uruhukiro ubuzabugarutse kutujyana ku Yesu umucunguzi wacu urakoze amena.